Nkiva hanze, umukaritasi yarantengushye, ansohokana mu kabari, sibyo? Afite 2000, man. Yewe, uriya muswera, man, uriya bamufashe, numvise namubunuriza, ahubwo ntazangaruke no mu rugo. Ndumva rero muri kuncura umwuka, ahubwo umugabo wanjye sinzi mutumye agenda. Nk'uko tutajya tubatenguha buri munsi, tukabagezaho ibiganiro, ibishyushye, imyidagaduro, inkuru za zindi ziri guca ibintu. Aka kanya duhamagawe n'umugabo bita Sekeritomu, aho yari yaciwe inyuma n'umugore we, bivugwa ko yari ari kumwe n'undi mugabo. Amakuru mfite ni uko uwo mugabo ari inshuti y'uwo mugore kabisa, bya bindi byo gupfa. None dusanze uyu musista, intambara mwayibonye uko byagenze, ariko intambara ibashije guhosha. Turagira ngo uyu mudamu atubwire uburyo yafashe umwanzuro wo guca inyuma umugabo we, kandi bivugwa ko ari umugabo basezeranye. Byaba bimeze bite kugira ngo uce umugabo wawe inyuma, sister wacu? So nabo ubundi gusezerana n'umuntu si ngombwa ngo umwizirike, sibyo? Ndabyumva. Kuko iyo usezeranye n'umuntu, hari igihe nyine akugaragariza ko ari umugabo wawe. So rero uriya yanyeretse ko ari ingegera, ntabwo yanyeretse ko ari umugabo wawe. Mana yanjye, umugabo yahaye ingegera ate kandi ari umugabo mwashakanye, mukaba ngira ngo munafitanye umwana? Abaye ingegera ate? Tubwire, ubugegera buri kuki? Esike uwo mugabo wawe wasanga hari ukuntu ibintu bitameze neza? Niko bimeze, cyangwa wenda nuko ufite irari ry'abagabo? Oya, nta by'irari ry'abagabo, sibyo? Ni gute umugabo, urabizi ngiye ndizera kunzi, sibyo? Ndakuzi. Niba naraguhamagaye nshaka kugira ngo mpuze na runaka, nuko namukundaga, sibyo? Rero ni umuntu ntagakunda abantu ngo bigire ingegera. Niba naramukunze ni kimwe, no kuba namureka ni ikindi, si uburenganzira bwanjye? Yes. None se ikibazo, ku buryo ugeraho uzana undi muntu mu rugo rwiwe, ukamuzana mukajya mu buriri, nk'uko twabyumvishije amatwi nanjye yampaye kabisa, ibintu mwari murimo rwose nabyumvishije, wamuciye inyuma cyangwa ntiwamuciye inyuma? Oya, ahubwo biramutse bikunze namuca n'imbere akabibona. Mana y'ukuri, Mana y'ukuri, Mana y'ukuri, Sekeritomu, ndumva ari ibibazo. None se ni ukuvuga ngo ubwo ngubwo byarangiye ibyawe na Sekeritomu, cyangwa se nta kari kanyuzemo, muzongera mwiyunge, urugo rwongere rwubakwe? Numvaga nakiyunga nawe, ariko natekereje ukuntu njye nkiva hanze, urabizi, nkiva hanze umukaritasi yarantengushye, ansohokana mu kabari, sibyo? Afite 2000, man. Yewe, uriya muswera, man, uriya bamufashe, numvise namubunuriza, ahubwo ntazangaruke no mu rugo. Ndumva rero muri kuncura umwuka, ahubwo umugabo wanjye sinzi mutumye agenda. Bakunzi ba Cayinizo TV, nk'uko mubireba, umugore amakuru aduhaye ni uko umugabo we ngo nta kintu abashije, kandi mu bigaragara nta kindi icyo tubonye ni uko igisubizo yabashije kumuha ni uko yazanye undi mugabo mu rugo rwe. Kandi mu bigaragara uwo mugabo rwose nabonye bari bishimanye, byari bimeze neza. Ahubwo ikindi Kagira inkuru rero. Uriya mugabo ubundi niwe ugiye kujya ubona kenshi 100%. Nawe uriya ntiyawuzuye ubushinwa ndo amakira mikoro yawe. Ni ukuvuga ngo uriya banza usubize gakeya, ni ukuvuga ngo uriya Wowe utuma umwana wanjye akanguka kandi Ni ukuvuga ngo uriya mugabo, ni ukuvuga ngo ibyo birarangiye, ubu couple yawe ni wowe n'uriya muntu, uriya musore. Umwana umwana bebe. arimo utamukangura. Umwana, nanjye nkunda abana, ni ukuri umwana ni umugisha, bebe. Sawa, ubwo rero nta kundi, amakuru uduhaye ni ayo ngayo, reka dutegereze Yabwo ubutaha. ntimuzagarukire mu rugo. Oya, Ahubwo tugiye kuba kugaruka nzagaruka. Oya. Nzagaruka nje kureba uko byagenze. Ntabwo nabura kubwira abakunzi ba Cayinizo TV uko bimeze, uko inkuru yarangiye. Reka mbe ndekeye aho ngaho, ubwo ubutaha nzababwira Mwana uko inkuru wanjye, yari wawe imeze. nawe. Sawa, urakoze cyane, ubwo tuzasubira ubutaha shakira inkuru. Tugiye gushaka uriya muhungu bari bari kumwe kugira ngo nawe agire ikintu abitubwiraho. Ubwo nimukureho urushinge, turacyari kumwe. Yes, nuko umva, ihangane, nubwo mbona byari bikaze, ndabona wanakomeretse, ariko Nakomeretse. nta kundi, ihangane. None se yakira mikoro ubwire abakunzi ba Cayinizo TV, eske ngusanze mu rugo kwa Sekeritomu uri kumuca inyuma, tugusanze, ntabwo ari ibintu wahisha? Nyine byagaragaraga pe, sibyo? Si ukukubeshya, uriya mugore we. Turi inshuti, twe dusanzwe turi inshuti, twarahuye, turakundana, turaganira neza, nta kibazo. Kandi iyo twahuye njye nawe, si n'ubwa mbere duhere duhura. Urumva, uriya mugabo we, njyewe uriya mugore twahuye ngo umugabo we yamubabaje, umugore afite agahinda, nanjye nafatiranye agahinda ke, ninjira mu mutima we. Uriya mugore warankunda. Rero nicyo nanabwira abakunzi ba Cayinizo, ntabwo nabikoze mbyibye, nabikoze nabihawe. Kabisa, uko ni ukuri. Ndumva ngewe nta n'ikindi nakongeraho, kuko mu bigaragara ibi byabaye ntabwo ari ukuvuga ngo ni uburaya, ahubwo ni urukundo. Ni urukundo. Ni urukundo. Ariko shaka kariya kagabo kararwana. Kariya kagabo ahubwo Wakabonye? karakwica. Kanshinze. None se ubwo ngubwo urumva ntabwo usigaranye ko kariya kagabo kakugendaho? Akoze ubundi, usibye amabeshya, akantu kareshya kuri abo bawe akagira ubwoba. Bakunzi bacu. Uriya icya mbere, uriya niyo yaba umusirikare. Mbese umuntu utaheka imbunda buriya yaba umusirikare? Bakunzi ba Cayiniza TV rero, dore wa mugabo twasanze aca undi mugabo, twasanze ari gusambanya umugore w'abandi, dore nguyu. Ariko mu bigaragara ntabwo byari ibintu bindi, ahubwo ni urukundo uriya mugore n'uyu mugabo bakundanye byatumye bakora ibintu nka biriya. Buriya ni kwa kundi bavuga ngo inkoko iri iwabo ishonda umukara. Shondo umukara. Buriya impamvu nahungaga nkiruka ni uko buriya tuzahure, muzatuhetere y'ahandi hantu duhuriye, nk'ahantu mu gasozi urebe. Uriya icya mbere ntiyaba umusirikare, sinamutinya ngo yabaye umusirikare, kuko ntiyaheka imbunda. Uriya imbunda yajya yika ikagwa hasi. Niyo mpamvu rero ntabwo namutinya. Impamvu rero nta muntu namutinya ni icya mbere, namutwaye umugore, kandi urabizi ko uhagarariwe n'ingo agira ute? Arafunga. Namutwaye umugore, nicyo kintu cya mbere cyemeza yuko ntamutinya. Buriya tumufashe, buriya nuko yariwe abaza aho yatsimbye, nahita amutera nanjye. None se akamujonogora. None se nkanjye nk'umunyamakuru mfite amatsiko. Ubundi uriya mugore ko yageze ambwira ko hari uburyo ki uriya mugabo atabikoramo fresh, wowe ni irihe banga waba ufite rituma umugore agukunda akanga umugabo we? Ni irihe banga? Gira icyo ubwira abakunzi ba Cayinizo. Icya mbere, umugore agomba kuba afite urukundo mu mutima, nanjye nkaba ndufite. Noneho iyo urukundo ruhuye, ntibazabashuke, iyo uhuje n'umuntu urukundo uragakora kakahava. Impamvu ankunda ni uko tuba twahuye dukundanye, twizeranye, twanariye, ugeraho twanariye. Mwanariye. Kora mu ntebere yabigeze. Sakaritomu batakwica, sakaritomu, sakaritomu barakwica, barakwica, sakaritomu barakubitwa. Umva, umva, sakaritomu, sakaritomu barakubita. Kora mu ntebere yabigeze. Sakaritomu batakwica, batakwica, sakaritomu, sakaritomu barakwica, barakwica, sakaritomu barakubitwa. Umva, umva, sakaritomu, reka twubake ibintu. Ntabwo uri umugabo, twubake ibintu bimaze. Warabuze ko usara, wisara, Warabyigusasa. Sakaritomu, umva. Sohoka mu nzu. Umva aho, urumva, umva nyine, sakaritomu, umva, umva, waburetse, waburetse, ariko sakaritomu, Tuza we, tuza we. Gufungwa ni tuza wowe, tuza wowe, tuza wowe, urafungwa. None se, none se, umva, sakaritomu, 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 reka tuganire ibintu birangize. Niyumve, niyumve. Sakaritomu. Baguciye inyuma, baguciye. Ari ugufungwa, umva, sakaritomu. Ese amaraso Ari mvushije? ugufungwa, ari no kuba wamureka uyu mugabo akigendera, wahitamo. Ese amaraso mvushije? Sakaritomu. Abanyamana. Sakaritomu, umva, umva, ariko sakaritomu, do dore nguriya aragiye. Sakaritomu, sakaritomu, wahunga akagare. Bakunzi ba Cayinizo TV, byibura umugabo n'umugore ndabona hari ubwo baza kwiyunga. Njyewe ndabona iyi ntambara kabisa ari akasamo. Igisigaye Umva, nzamurongora ku ngufu. Ngaho, ngaho. None se sakaritomu? Bureka sha, bureka, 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 urabeshya, urabeshya sha, bureka. Nzagukubita mwamba ubusa mu ruhame rw'abantu. Ubu kuvuga ngo mubyizeye. Wahita uwukuramo vuba vuba. Bakunzi ba Cahirizo TV, amakuru nari mbafitiye kuri iyi nkuru yabaye ni ayo ngayo. Ubwo ubutaha tuzagenda dushakisha amakuru uko bwije n'uko bukeye, tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Ntimugakureho urushinge. Cawu cawu. Murakoze. Saza, peace kabisa. Bari banyishe ariko. Pole kabisa.